Ahagana mu masaha 11:30 z'umugoroba nibwo mu muhanda wa Kabarondo ujya Murama habaye impanuka mu muhanda y'abamotari babiri bagonganye. Hari umugenzi umwe wari uhetswe wabikomerekeyemo. Hari bamwe twasanze ubwo iyo mpanuka yabaga muri uwo muhanda. Ese Mugisha yarapakiye ubusa? Mugisha yarapakiye ubusa? Yarapakiye ubusa. Nta kintu yari afite. Nta kintu yari afite. Mugisha yari afite wase ubwo yarangunze hano byuka. Moto ye ntabwo. Hari umugenzi yari atwaye arimo aragenda ava amaraso mu bice bimwe bigize umubiri we. Witegereje neza uragenda ubonaho ibisebe, kandi arimo arataka kuko akaguru ke kavunitse. Namwe murabyibonera. Olivier, ubaye umushoferi ugiye kumugezayo. Mwitonde kuyipositinga ari sa pura ari sa kasike. Wowe se? Ntabwo byaba ari sawa. Ni ubufasha bwatanzwe. Nta muntu uba ugomba gukora gusibanganya ibimenyetso. Iyo batumvikana polisi iriyizira. Nyegera umfate unkomeze. Bigenze bite? Turaza Mwifatire mzee Hakiri kare wangu. Dubai! Dubai! Hey. Umurikira gutya gabone nawe utakubaho. Hari n'uwo nabonye. Wabona moto wowe yakoze impanuka ye kuri kwanyagurika wajya ko Impanuka y'umuhanda. Mwave mu muhanda nanone se? Ibi ni ibinyabiziga ntabwo bigira ubwenge mwana, mujya mushyiramo feri n'agaswingi. Habereye impanuka wa ngaho igisubizo urarahura hibi umurarahibi umurarahibi umeze nk'inkoko urarahura hibi. Aho ngaho urihema uri Unjyana kwamanuka ku isoko. Ninde se? Wapi naendi njyenyine nyine hari umuntu. None se avuge ngaragonga. Gase bakubitanye. Ako muri wari umuntu ugonze. Mwese yirwarize n'ibyaba ahantu hagaragara gutya. Yakwepa mkono ukagenda. Sefure. Atari ibintu byumvikana. Dore ukuntu uzamuka, dore ukuntu uzamuka. Muri uno muhanda hari abantu batari hano. Umwe abanje kubaza ngo Efuremu agenda. Efuremu kuri iyi si niwo muntu uvuduka kurusha abandi nabonye. Abagenda nk'ikivejuru baze babaze hano muri Kinigi. Yewe nje mutari. Efuremu aba yirukanka niyo polisi yaza nta muntu. Yesu we, Yesu we. Uyu nguyu ntabwo wumva ntabona nawe ntabwo moto iturutse yagendaga nabi umuvuduko hejuru. Efuremu, reka niwo kuri iyi si mu bantu bagenda cyane, Efuremu niwe. Ariko mu mwaceretse ko namwe mutwara cyane. Jewe nawe nakajya kuba amakosa, ariko bose babishyira. Rekera. None ntabwo ikorosi uraguruka. Njye nakwebye nigendeye byarangiye umukono wanjye ndigendeye ariko Ariko biraturika we. Urabyumvisha? N'umugisha bose bari mu gisata kimwe, kereka ubu moto yiwe iba yagiye gutya izakubitanye gutya n'indi igakubita gutya, ariko mwese. Wari uri mu mukono we n'uwuhe? Bose harimo mo hagati, bose ni amakosa. Bose bari mu gisate kimwe. Bose muri mu makosa. Dore ngaha mutonye. Cyakora imwe yigana gutya n'indi ikagenda gutya, wenda umuntu umwe ari kuba ari mu makosa, ariko mwese muri mu gisate kimwe. Ubwo rero Ubwo bazatumara, nimutagenda gake bazatumara mwese. Muri ko nta gare, nta moto ugira, wenda bazakumara. Wiyongekera wowe, wiyongekera ra. Nawe uri ingegera ariko. Wangekera wowe. Nawe uri ingegera ariko. Bazatumara wangekera wowe. Nuwajya mu muhanda bazakumara. Uri ari kurengera bene wabo hari ibindi. Nta gicucu ngo ndi. Uri igicucu ariko nawe. Ese murapfa iki mwa bantu? Murapfa iki? Murapfa iki? Boshye muze mushwane, bagonganye ntacyo bari mu gupfa. Abona urangiye genda wamukeka, urabona uriya mutwe. None se mudugudu se arimo Nanjye su arahamagara he? Wamabye nanjye su, nanjye su. Nifatire viyu. Ni wawe ubita. Nta n'ikinyoteri yari afite. Waturukaga hepfo. Oya, oya, none se yari bushyiramo ikinyoteri ajya hejuru? Ariko iyo umuntu ageze muri kurose agabanya umurego. Iyo fone turaje turayibika iyo fone. Oya, nta nubwo Uragera hano guhagarara. Ntabwo arikata ngo bikore ibyo mugize. Kora subscribe kuri YouTube channel Vipira, na tere comment, na sharing, na liking kuri iyi channel, kandi ubufasha bwanyu ni ingenzi, turabakunda cyane. Wowe bireke. Nuhagarara ugira gutya. Polisi kari ipima.